Uretse manyinya ntabwo pe turaremba twebwe tuba twiguriye ejo turahaha, twebwe turahaha amakositimu n'ingozi n'inkweto z'ingozi ndacyafite muze kandi ntidumenye uko nanjye manyinya we wende kure nanjye. Manyinya we winyita akazizi. Manyinya we wende we wende kure nanjye. Hano urabona uriya muniga wacu atasabagiye ba Asenyuye. Wasabagiye kandi. Umuhengeri urahemuza muri byumba no kubyinira. Manyinya we undekure nawe. Manyinya we winjira umusinzi. Ubu ngubu watakuka gutyo. Numva wowe utamenya uko umufuka wanjye Umva ungana. musaza ibiki yanywaga uyu muntu. Izi nkweto mwarazinguriye. Umva mani, reka tugucyure dore. Subiza izi nkweto warazinguriye. Sasa nturahazi, man. Wampyisi. Nigara. Zino Tukagucyura. Umva mani. Murembwa. Umva jama. Murembwa. Kandi ngufashe kano kavido. Nimugende, ndishyura, mugende. Ngura. Ntawanzanye. Usige hano mani. Ndishyura no mugende, ndegura. Mani wacu Ndishyura. tugataha. Ubongeye noneho n'umugende. Mani, umva nkubwire. Yagiye kwiturira. Iyi niga rero. N'umugende sha. Iyi niga reka tuyisige mani, dushobora no kuyikoraho bikaba birebire mani. Ngira abana, navuze ko n'umugore unkunda kandi cyane. Ngo agira abana. N'umugore unkunda kandi cyane sha. Mani, umva. Umva, twigendere se. Umva, katukujyane mu rugo mani. Nawe nawe. Umva jama. Umumena umutwe. Njye ndamuretse ndigendeye mani, ntabwo njya kurwana n'umuntu. Urakagenda Ngo nawe bukwiriye. wagira ngo sinzi. Ukagenda bukwiriye. Zinoma. Njye ndigendeye ntibimurebe mani, rekana na. Njyewe wowe ntakubonye dusangira icupa, nkakubona uri kuza ntabwo ubonye hari urundi rukundo pe. Bashaka kuntwara udufaranga twanjye kandi barira aho kubona telefone yanjye iri mpamagara madamu wanjye afite umugore unkunda sha, arawe telefone yanjye mpamagara madamu wanjye ubona nubona umudamu, ariko iyi telefone y'umugore uhora ifunze umwana ndamwirukanza najya kwa nyina pe, arajya kwa nyina. Njyewe umuhamagaro yange guca ngenye komposisho cyangwa iri muri siransiye ko iracamo yewe umayire ubundi unani uko ndi kuvuga cyane madamu akamaguru kengereyo n'ubundi ni hafi ndabizi ni uri makinya nirurasha ako nta ntebe banyura ahangaha mbese igihugu butaci yanjye ntimenetse iracyari yose ntabwo nakoze mu bashinwa, ntabwo ari ishinwa kana isaha ndabona ngiye kugera iwanjye buriya nakoze umunsi zagenze pe mbawanza ukahora nyine, ariko ngiye kugera iwanjye ndi kuhatunga ijisho. Kumaza umugore ikibuno cyiza nakuvanye iwanyu mura aze kutizaba byagenze bite mugore? Uriya njye papa wawe nzamwongera izindi nka 8 pe yamuhaye umukobwa mugore wanjye mwiza ariko pfumbata, ariko pfumbata sha pfumbata umugore mwiza ntabwo nakuveba igipfumbata. Ari umugore mwiza pe. Azi kutavuga byagenze bite mu nda? Ndagukunda pe. Ndagukunda rero umugore mwiza nubwo ubona ngo pfumbase gutya ariko ntaborewe. Reka nguhe ikibizo twiryame. Mwah. Ndabona ubanza uriya ari umugore we, reka tumubwire. Umupira ukuntu uriya mutipe ko yatatu. Mata, ngwino tukubaze da. Ngo tukubwire ibanga. Komera ariko. Muraho neza. Amabara abana. Bigenze ute? Wagira ni ibintu. Neza umugabo wawe. Ugiye mu kazi. Mu kazi. Iyi. Uyu si umudamu wa Sekabwara? Uyu. Sekabwa ni umugabo wanjye. Ni umugabo wawe. Ugiye mu kazi. Mu kazi? Iyi. Ni hariya se akazi agakorera? Ari heza kandi. Cyono ngwereka. Ngwino urebe. Tumusize ari kugwirirana hano hirya mu miferege. Yakoze ko mbona ntawe uhari. Yagiye mu kazi rega. Oya, katwegere imbere ture, katwegere imbere ture. Niba ari hano yari. Ariko abagabo bo ni abanyamitwe. Umugabo wanjye se mumusiga. Mujye muvana ubugoryi aho Maca, ngaho. maca, maca, maca hari. Soni. Buretse, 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 buretse. Uramubonye? Mani. Mani, buriya uriya si we, madareba. Banza arebe. Ndebe. Sekabwara. Ayogeshyiri ndagukunda buriya niyo mpamvu mbana Twibeshye se. Ndebera nyine. Oya, ikuzi. Reba. Umugore wanjye Reba nyine. Reka niba atari. Nari nzi ko yagiye mu kazi. Duhuriye hano, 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 hano ku mpamvu. Nyuma yo kwa ndeba nyine. Ubwo baye tuvuga ko Inzoga ziragura buriya abagabo baragwira ngo nanjye ngo narashoye. Ngaho reba nyine. Ariko ko ariko njyewe ari ibintu njya nibaza nanjye ngo narashoye. Uramwanga. niko sha Reba. kandi ubu umuntu wababyaye ibyana nsigaye mba ndi kumwe na nyina bikaza kunsakura mwumva hejuru mwokahambirwa mwabana mwese gangana na nyoko mu cyumba munderwa kandi ndabavuma Umva pe. mbwira wa mugabo we, guhera noneho nanjye Ndabavuma ndakubwira inzoga buri munsi buri munsi buri munsi nanjye ndagukubita noneho. Aho wahereye noneho nanjye ndagukubita dore aho wahereye buri munsi buri munsi. Umugore wawe wansimbuje igiti njyewe nta soni uzajya usinda ngo umbe. None se nkubaye nyuma y'injyama y'igiti ko numva ibintu wabikoze neza Cyangwa wazanye umugore hano uza kwifatishijwe igiti ngo ni igiti mwaryamana. Ntabwo ari we twari turyamanye. Ngo ni umugabo.